Hello everyone. Mwiriwe. Today we share from the book of John chapter 8 Uyu munsi turasangira ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yohana igice cya 8 from verse 1. guhera ku murongo wa mbere. We read the book of John chapter 8 from verse 1. Turasoma igitabo cya Yohana igice cya 8 umurongo wa mbere. But Jesus went to the mountain of Olive. Yesu ajya ku musozi wa Elayono. Now early in the morning he came again into the temple, and all the people came to him, and he sat down and taught them. Azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero, abantu bose baza ahari aricara arabigisha. Then the scribes and the Pharisees brought to him a woman caught in the adultery, and when they had set her in the midst, Abafarisayo n'abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana bamuta hagati. they said to him, Teacher, this woman was caught in the adultery and in the very act. Baramubwira bati mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned, but what do you say? Kandi Mose mu mategeko dutegetse kwicisha amabuye bakoze batyo, none uravuga ngo iki? This they said, testing him that they might have something of which to accuse him. But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger, as though he did not hear. Ibyo bivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega, ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, He who is without sin among you, let him throw a stone at her first. Bakomeje kumubaza arunamuka, arababwira ati muri mwe udafite icyaha bari bubanza kumutera ibuye. And again he stooped down and wrote on the ground. Yongera kunama yandika hasi. Then those who heard it, being convicted by their conscience, went out one by one, beginning with the oldest even to the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. Nabo ngo babibone batyo, ibyaha byo birabarega, basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza kuheruka, asigara Yesu wenyine n'uwo mugore uruhagaze hagati. When Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, Woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you? Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, babandi bakuregaga bari he? Ntawaguciriyeho iteka? She said, No one, Lord. And Jesus said to her, Neither do I condemn you. Go and sin no more. Ati ntawe databuja. Yesu aramubwira ati nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha. Then Jesus spoke to them again, saying, I'm the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Yesu yongera kubabwira ati igihe umucyo w'isi unkurikirana azagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo. We read up to verse 12. Dusomye kugeza ku murongo wa 12. Yeah. One day Jesus was at the Mount of Olive. Umunsi umwe Yesu yari ku musozi wa Elayono. By surprising, he saw the scribes and the Pharisees bringing to him a woman who was caught in the act of adultery. Mu buryo butunguranye abona bamuzaniye umugore bafashe asambana. So according to the law of Moses, ugende ku mategeko ya Mose, anyone who did such act was supposed to be stoned until he or she died. Umuntu wese wabikoraga yagombaga guterwa amabuye mpaka apfuye. So they didn't stone at her directly. Ntabwo bigeze bamutera amabuye ako kanya. So instead they brought this woman to Jesus. Ahubwo uyu mugore bamushyiriye Yesu. So they started to ask Jesus. Nuko batangira kubaza Yesu. So this woman was caught in the adultery. Bati umugore yafashwe ari gusambana. And Moses told us to stone such people. Kandi Mose yatubwiye kwicisha amabuye abantu nk'abo ngabo. So what do you say about it? Ese urabivugaho iki? So when Jesus saw them, Yesu yabonaga, he sat down. Bible says he stooped down.
Bibiliya ivuga ko yunamye akandika hasi. Yes, he started to write with his finger on the ground. Atangira kwandikisha urutoki rwe hasi. So they kept on asking him, nuko bakomeza kumubaza, you tell us, bati tubwire, we need your opinion. dukeneye igitekerezo cyawe. What do you say about this woman? Si umugore uramuvugaho iki? Don't you know what Moses wrote in the law? Ese ntuzi ibyo Mose yanditse mu mategeko? So if you have nothing to say about it, you tell us. Niba ntacyo bivugaho tubwire. So Jesus stood up. Yesu arahaguruka and he spoke to them. nuko avugana nabo. He who does not have sin, let stone at her first. Ati udafite icyaha muri mwe nabari ubanza kumutera ibuye. So if among you there is no one who has sin, muri mwe niba nta muntu ufite icyaha, let be the one to stone at her first. nabe ari ubanza kumutera ibuye. So when they checked in their hearts, ubwo bagenzuraga imitima yabo, they realized that they are also not perfect. bamenye ko nabo ubwo badatunganye. Yes, they are dragging this woman because she is not perfect. Nibyo kuko bashoreraga uyu mugore ko ataratunganye. But when they stood before Jesus, ariko ubwo bahagararaga imbere ya Yesu, they discovered that we are also not perfect. baje gutahura bati natwe ubwacu ntidutunganye. Why? Kubera iki? Because Jesus is the light of the world. Kubera ko Yesu ari umucyo w'isi. If Jesus shine for everyone, Yesu aramutse amurikiye umuntu wese, no one will dare to say that he or she is holy or righteous ntawahangara kuvuga ko yera cyangwa se ko ari umukiranutsi according to the deeds of the law. ugendeye ku mirimo itegetswe n'amategeko. No one can say so. ntawavuga atyo. So when they checked before Jesus, they realized that they are also dirty like this woman. ubwo bigenzuraga imbere ya Yesu bamenye ko nabo banduye nk'uyu mugore. No one dared to stone at this woman. ntawahangaye gutera amabuye umugore. Even though they had stones and ready to stone at her, nubwo bafite amabuye kandi biteguye kuyamutera, when this word of Jesus picked in their hearts, ubwo ijambo rya Yesu ryashingiraga mu mitima yabo, they started to go one by one. batangiye kugenda umwe ku wundi. They dragged this woman to Jesus. uyu mugore bamushoreye bamugeza kuri Yesu, But after listening the word of Jesus, ariko bamaze kumva ijambo rya Yesu, they started to go back one by one batangiye gutaha umwe ku wundi until Jesus remained there together with this woman. kugeza ubwo Yesu yasigaranaga n'uyu mugore. You see, these people that are dragging this woman, abantu bashoreraga uyu mugore, they are judging her, bamuciraga they urubanza, are criticizing her. baramunengaga, You evil woman, bati wa mugore mubi we, how you dare to commit adultery? uhangara ute gusambana? Don't you know what the law of Moses say? ntabwo uzi ibyo amategeko ya Mose avuga. So yes, you are taking it to Jesus, but finally we will kill you. bati yego tugushyiriye Yesu ariko amaherezo turakwica, You are supposed to die. ugomba gupfa, We will not have pity on you. ntabwo turi bukugirire imbabazi. But when they reached before Jesus, ariko ubwo bageraga imbere ya Yesu, there was no difference between them and the woman. nta tandukaniro ryari hagati yabo n'uwo mugore. Actually, also they were supposed to be stoned. ubwo nabo bagombaga kwicishwa amabuye. That's why no one dared to stone at this woman. niyo mpamvu ntawahangaye gutera amabuye umugore. So when I read this story, ubwo nasomaga iyi nkuru, there is something surprising me. hari ikintu kimwe cyantangaje. It is true that according to the law of Moses, this woman was supposed to die. ni ukuri koko ugendeye ku mategeko ya Mose umugore yagombaga gupfa. But when I keep reading this story, ariko iyo nkomeje gusoma izi nkuru, this woman did not die. uyu mugore ntabwo yapfuye. So I ask myself, naribajije rero, why this woman did not die? ese uyu mugore kuki atapfuye? Is there forgiveness through the law? ese mu mategeko habamo imbabazi? No, when we read the Bible, we can't see that through the law we can be forgiven. iyo dusoma Bibiliya ntabwo tubona yuko binyuze mu mategeko dushobora kubonamo imbabazi. Because the law requires you to fulfill all. kubera ko amategeko agusaba kwiyubahiriza yose. If you don't fulfill all, you die. utayubahirije yose urapfa. That's all. nibyo. There is no asking forgiveness. nta gusaba imbabazi. There is no pity according to the law. nta mpuhwe ugendeye ku mategeko. But amazing thing, this woman did not die. ariko igitangaje nuko uyu mugore atapfuye. From the beginning I was confused. bigitangira najyaga ncanganyikirwa. What happened in the life of this woman? ntese niki cyabaye mu buzima bw'uyu mugore? So but when I kept on reading, ariko ubwo nakomeza gusoma, when I kept on investigating, ubwo nakomezaga gushakashaka, I realized that this woman
was not saved because of the law, naje kumenya ko uyu mugore atakijijwe kubera amategeko, but this woman was saved by another law which was in Jesus. uyu mugore akijijwe n'itegeko rindi ryari muri Yesu. What kind of that law? Ese iryo tegeko ni irihe? Because this is the law everyone need. Kubera ko iri ni tegeko buri muntu wese akeneye. Most of people, they live their spiritual life under this law of Moses. Abantu benshi babaho ubuzima bwabo bw'umwuka bari muri aya mategeko ya Mose. But I want to tell you that ariko ndashaka kubabwira ko under the law of Moses only death is there. mu mategeko ya Mose harimo urupfu gusa. Because you cannot keep the law of Moses 100%. Kubera ko utabasha kubahiriza amategeko ya Mose 100%. That's why we need another law as this woman. Niyo mpamvu dukeneye itegeko rindi nk'uyu mugore. So if this woman could not meet the law of Jesus, uyu mugore atazagura n'itegeko rya Yesu, there was no other way for her to be saved. nta wundi buryo ari gukizwamo. She was supposed to die. Yagombaga gupfa. She was worthy to die. Yarakwiriye gupfa. This was according to the law of Moses. Ugendeye ku mategeko ya Mose. When we read the book of Romans chapter 8 from verse 1, iyo dusoma igitabo cy'Abaroma igice cya 8 umurongo wa mbere. Romans chapter 8 from verse 1. Abaroma igice cya 8 umurongo wa mbere. Here Bible says, hano Bibiliya avuga ngo, there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh but according to the Spirit. nuko rero naho bari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus had made me free from the law of sin and death. kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. So here I want to talk about the difference between the law of sin and death and the law of the Spirit. hano ndashaka kuvuga itandukaniro hagati y'itegeko ry'ibyaha n'urupfu ndetse n'itegeko ry'umwuka. So most people, they are confused because of this. abantu benshi bajya bacanganyikirwa kubera ibi. People, they don't know how to differentiate the law of sin and death, which is the law of Moses, and the law of the Spirit of life. aba ntabwo bazi uburyo batandukanya itegeko ry'ibyaha n'urupfu ndetse n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo. They mix up everything. byose usanga babivangavanga. But this woman was not saved by the law of sin and death. ariko uyu mugore ntabwo yakijijwe n'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Instead, she was saved by the law of Spirit of life, ahubwo yakijijwe n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo, which was in Jesus. bwo muri Kristo Yesu. That's why this verse 2 is explaining this in detail. niyo mpamvu umurongo wa 2 ubisobanura ibingibi mu buryo burambuye. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus was made me free from the law of sin and death. kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Yes. Jesus was here with the sin of the Spirit of life. Yesu yari hano afite itegeko ry'umwuka w'ubugingo. So when this woman was being dragged by this law of sin and death, ubwo umugore ajya agashorerwa n'itegeko ry'ibyaha n'urupfu, she was coming toward Jesus, who was with the law of Spirit and life. yaje asanga Yesu ufite itegeko ry'umwuka w'ubugingo. So it means when she came to Jesus, bivuze ko bwazaga kuri Yesu, the judgment of the sin of the law of sin and death was over. urubanza rw'itegeko ry'icyaha n'urupfu rwari rurangiye. Now she was going to be judged by the law of Spirit of life. kuri ubu yaragiye gucirwa urubanza mu itegeko ry'umwuka w'ubugingo. That's why niyo mpamvu she was not stoned. niyo mpamvu atatewe amabuye. So to be not stoned, it's not because she did not do sin. kudaterwa amabuye si uko atakoze icyaha. No. oya, She did sin. yakoze ibyaha. She's evil. yari mubi. So dirty. yari yanduye cyane. But ariko when she came to Jesus, ubwo yasangaga Yesu, she's no longer have something to do with the sin, with the law of sin and death. ntacyo yarahuriyeho n'itegeko ry'icyaha n'urupfu. So when she was being dragged by the law of Moses, ubwo yashorerwaga n'itegeko ry'icyaha n'urupfu, itegeko rya Mose, you evil woman,
ryarambwiraga ngo wa mugore mubi we commit adultery. urasambanye, You are so disgusting. uri umuntu uhindanye cyane, You die. ugiye gupfa. But when she came to Jesus, ariko kugezaga kuri Yesu, I want you to listen what the law of the spirit of life said. ndagira ngo wumve icyo itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryavuze. When we read the book of Hebrews, dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo, Hebrews chapter 10, Abaheburayo igice cya 10 verse 17. umurongo wa 17. Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more. ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. Their sins and their lawless deeds I will remember no more. ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. This is the law of the spirit of life. iri niryo tegeko ry'umwuka w'ubugingo. Jesus told this woman, Yesu yabwiye umugore, go, I do not condemn you. ati genda singuciraho iteka. Why? Kuki? Why Jesus is not condemning this woman? Kuki Yesu atari guciraho iteka uyu mugore? The law of Moses was condemning this woman. itegeko rya Mose ryaciragaho iteka uyu mugore. You are a sinner. Ritura umunyacyaha. Every single minute this law was telling her that she is sinner. buri munota wose rya tegeko ryamubwiraga ko ari umunyacyaha. You are evil. uri mubi. You die. urapfa. But the law of spirit of life, ariko itegeko ry'umwuka w'ubugingo, she told this woman, ryabwiraga uyu mugore, I do not condemn you. riti singuciraho iteka. Your sins and your lawless deeds I will remember no more. ibyaha byawe n'ubugome bwawe sinzabyibuka ukundi. This is amazing. ibintu bihebuje. This is two kinds of voices which are different. aya n'amajwi abiri atandukanye. You are a sinner. uri umunyacyaha. You die. urapfa. Another voice said, irindi jwi rikavuga ngo, I do not condemn you. singuciraho iteka. You have no sin. nta cyaha ufite. Your sins, ibyaha byawe, your lawless deeds, ubugome bwawe I do not remember. sinzabyibuka ukundi. So now we have two voices. uro dufite amajwi abiri. So what kind of voices are you going to believe? ese ni irihe jwi uzizera? Are you going to believe the voice which tells you that you are a sinner every day? uzizera ijwi rikubwira ko uri umunyacyaha buri munsi? Where is the destination of sinners? ese abanyabyaha bajya he? The destination of sinners is hell. abanyabyaha bajya mu muriro. They will perish. bazarimbuka. But if you keep believing this voice that you are a sinner, ariko nukomeza kwizera ijwi rikubwira ko uri umunyacyaha, when you sleep you say you are a sinner. nuryama uzavuga ko uri umunyacyaha. When you listen this voice telling you that you are a sinner, you say yes, I am a sinner. numvira ijwi rikubwira ko uri umunyacyaha, nawe uzabyemera uti yego ndi umunyacyaha. As you wake up you listen this voice, you are a sinner, and you say yes, I am a sinner. nubyuka uzumva ijwi rikubwira ngo uri umunyacyaha, nawe ubyemera uti yego ko ndi umunyacyaha. Until you die you will believe like this. uzakomeza kwizera uko mpaka upfuye. But God wants us to listen another voice which is different from this one. ariko Imana ishaka ko twumvira irindi jwi ritandukanye n'iri. I do not condemn you. singuciraho iteka. You have no sin. nta cyaha ufite. Your sins, ibyaha byawe, your lawless deeds, ubugome bwawe I will not remember anymore. sinzabyibuka ukundi. Why do Jesus not remember our sins? kuki Yesu atibuka ibyaha byacu? The reason why impamvu nuko, is because he knows the value of his death on the cross. impamvu nuko azi agaciro k'urupfu rwe ku musaraba. He knows that when he was crucified on the cross was because of our sins. azi yuko ubwo yabambwaga ku musaraba byari kubera ibyaha byacu. So when he died, rero ubwo yapfaga, all of our sins died together with him. ibyaha byacu byose byapfanye nawe. So when Jesus sees you, when Jesus sees me, iyo Yesu akubonye ndetse niyambonye, he does not see sins on me. nta mbonaho ibyaha. Why? kuki? He suffered a lot because of my sins. yababajwe cyane kubera ibyaha byanjye. If he suffered because of my sins and your sins, niba yarababarijwe ibyaha byanjye n'ibyawe, how can he say again that I'm a sinner? wakongera ute kuvuga ko uri umunyacyaha? How can Jesus condemn me that I'm a sinner? Yesu yakongera kunshiraho iteka ati agira ati ndi umunyacyaha. So
who condemns me, who condemns you is not God, is not Jesus, Satan. uguciraho iteka n'unciraho iteka si Imana ahubwo ni Satani. Satan is very cunning. Satani n'umushukanyi cyane. Satan does not accept, does not obey the death of Jesus. Satani ntajya yemera, ntajya yumvira urupfu rwa Yesu. But Jesus knows the value of his death and resurrection. Ariko Yesu azi agaciro k'urupfu rwe ndetse n'izuka rye. That's why Jesus cannot make a mistake to condemn me, to condemn him. Ni mpamvu Yesu atakora ikosa ryo kunciraho iteka. So instead of condemning me, aho kunciraho iteka, he says, aravuga ati, I do not condemn you. singuciraho iteka. Your sins, ibyaha byawe, your lawlessness, n'ubugome bwawe, I do not remember. sinzabyibuka. So if Jesus does not remember your sins, niba Yesu atibuka ibyaha byawe, it means before God you are no sinner. bivuze ko imbere y'Imana utari umunyacyaha. So when this woman heard this voice of Jesus, ubwo uyu mugore yumvaga ijwi rya Yesu, she was so happy, she was so touched in her heart. yarishimiye cyane kubera ko yakozweho cyane ku mutima we. Why? kubera iki? Because the law of spirit and life saved her from this law of sin and death. kubera ko itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryamukijije itegeko ry'ibyaha n'urupfu. So in the domain of God, in the domain of Jesus is different from the domain of Satan. mu ruhande rwa Yesu rero hatandukanye no mu ruhande rwa Satani. The domain of this law of spirit of life different from the domain of this law of sin and death. mu ruhande rw'itegeko ry'umwuka w'ubugingo hatandukanye no mu ruhande rw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. So now is you to choose Uro nahawe guhitamo whether you accept to be judged by the law of sin and death or judged by the sin of spirit of life. niba uzemera gucirwa urubanza n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo cyangwa se niba uzahitamo gucirwa urubanza n'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. So you are the one to choose. ni wowe ukwiye guhitamo. Because you have these two laws ahead of you. kubera ko ufite amategeko yombi imbere yawe. If you want to be peaceful, niba ushaka kuba mu mahoro, if you want to be joyful, niba ushaka kunezerwa, if you want to live with God eternally, niba ushaka kubana n'Imana iteka, I hope you choose this law of life, this law of spirit of life. niringiye kubahitamo iri tegeko ry'umwuka w'ubugingo. I do not condemn you. singuciraho iteka. You have no sin. nta cyaha ufite. You are holy. urera. I do not remember your sins. ibyaha byawe simbyibuka. I have nothing. I don't have any judgment to you. nta rubanza na ruke ngucira. But if you choose this law of sin and death, ariko nuhitamo iri tegeko ry'ibyaha n'urupfu, always you will see yourselves as a sinner. igihe cyose uzajya uhora wibona nk'umunyacyaha. Every day, every single minute you are a sinner. buri munsi, buri munota wundi uzajya ubura umunyacyaha. Every time your heart will judge you. igihe cyose umutima uzajya uguciraho iteka. So this kind of people rero abantu nk'abo ngabo will perish, bazarimbuka, not because Jesus did not save them, atari uko Yesu atabakijije, but because they didn't choose this law, this second law of Jesus, ahubwo ko batahisemo iri tegeko rya kabiri rya Yesu, which is the law of spirit of life. ari ryo tegeko ry'umwuka w'ubugingo. I hope we all come under this law of spirit of life. Ngiye ko twese twaza muri iri tegeko ry'umwuka w'ubugingo. Through this law we will have peace. binyuze muri iri tegeko tuzagira amahoro. We have holiness of God. tuzagira kwera kw'Imana. We have the righteousness. tuzagira gukiranuka. So I hope we will be under this second law of Jesus. Ngiye ko twaba muri iri tegeko rya kabiri rya Yesu. The law of spirit of life. itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Let's pray. dusenge. Father, we thank you. Data turagushimye. Thank you because you gave us this second law through Jesus Christ. Shimwa ko waduhaye itegeko rya kabiri binyuze muri Yesu Kristo. With this law of sin and death, no one could escape death. Muri itegeko ry'ibyaha n'urupfu nta n'umwe wari guhunga urupfu. No one could go to heaven. Nta n'umwe wari kujya mu ijuru. That's why you provided this second law, which is the law of spirit of life. Niyo mpamvu watanze itegeko rya kabiri, iryo tegeko ry'umwuka w'ubugingo. As this woman who was caught in the act of adultery was saved by this law of spirit of life, nk'uko uyu mugore wafashwe asambana yakijijwe n'iri tegeko ry'umwuka w'ubugingo. she was supposed to die, yagombaga gupfa, but she didn't die.
ariko ntiyapfuye. She didn't die not because she was good. Ntiyapfuye kubera ko yari mwiza. She didn't die not because she asked forgiveness of her sins. Ntiyapfuye kubera ko yasabye imbabazi z'ibyaha bye. She was saved by this law of spirit of life. Yakijijwe n'itegeko ry'umwuka w'ubugingo. This law of spirit of life has power to save everyone. Iri tegeko ry'umwuka w'ubugingo rifite imbaraga zo gukiza buri muntu wese. So give this grace to everyone to be saved by this second law. Girira ubuntu buri muntu wese kugira ngo akizwe n'itegeko rya kabiri. In the name of Jesus we pray. Dusenze twize mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Thank you so much. Murakoze cyane. See you next time. Tuzasubira ubutaha.